Bita Juno Kizigenza, ndamukunda cyane cyane. Ukunda Juno Kizigenza? Nkunda Juno Kizigenza. Umukundira iki rero? Njyewe ikintu namubwira, njye ndifuza guhura nawe nkamubwira ikindi ku mutima. Juno, ndagukunda, ndagukunda birenze uko ubitekereza. Impamvu njye nyine nemeye kuza kuri kamera, nagira ngo nkore kino kiganiro nyikugezeho, nkubwire ukuntu nkukunda, utagira ngo ni bimwe by'amaprank. Ndagukunda, ndagukunda cyane birenze uko ubitekereza. Nyine wowe wamubwira ngiki muramutse muhuye? Njye ndamutse mpuye na Juno, basi niyo yampa umwanya nkamubwira ikiri ku mutima wanjye, nabyo byanshimisha. Uhuye na Juno? Nkamubwira ikindi ku mutima. Ese Juno nga gutya, weho uravuze ngo uramukunda cyane, sibyo? None gutya akubwira ati: "Njye nifitiye umukunzi," byagenda ute? Niyo yabimbwira, ariko namaze kumubwira ko mukunda. Ntabwo wamureka se? Ntabwo namureka akagenda ngo bakundane n'undi. Ariko ntabimubwiye nabyo naba nduhutse, ariko nanone ntabwo nakumva ameze neza. Utabimubwiye ntabwo waba uruhutse? Yeah. Ubwo ni ngombwa ngo ubwire Juno yuko umukunda? Mukunda cyane cyane, kandi nkamusaba yuko yampa umwanya, basi nkamubwira ikindi ku mutima. Oya, urumva yuko Juno basi niyo yaguhereza umwanya ukamubwira ikiri ku mutima wawe? Yeah. Ese nga gutya wenda hari abantu, hari abantu benshi bavuga ati ngo aba bakobwa ngo baza ku mbuga bari kuvuga ngo bakunda bano bahanzi, ngo ni imitwe baba bashaka ngo kwizamukira, ngo bakibera abasitari. Nawe aho ngaho ntabwo ari byo byaba bikuzanye? Sha, ibyo ngibyo baba bari, hari ababa bari kubeshya, hari n'abatabari bari kubeshya. Ariko ibyo ngibyo byo kwamamara, njyewe niyo natakamamara, icyo nifuza ni uguhura na Juno. Nicyo wifuza? Nicyo nifuza. Icyo wifuza wowe ni uko wakwibonera Juno? Mm. Kandi urumva umukeneye? Cyane. Ndagira rero ufate akanya ng'iminota 2, ugire icyo usaba Juno. Mbese weho imagine ngaho uri kumureba hano, ugira icyo umusaba. Nimagine nkaho Uri kumureba, weho wigirira icyo usaba Juno. Twagiye. Dutangire. Twagiye. Ngaho gira icyo umusaba, weho gira icyo umusaba tu. Juno, ikintu ndi kugusaba ni kimwe. Njye ndifuza ko nahura nawe tukaganira, ukampa umwanya tukaganira, nkakubwira ikindi ku mutima. Ndagukunda cyane cyane birenze uko ubitekereza. Uramukunda cyane? Cyane. Ese Juno aramutse aguhaye umwanya, urumva akavuga ngo ndabyemeye, akavuga ngo ndabyemeye, uzambera umugabo, nako umugore, ako kanya wowe Yesu wakumva we. umeze ute? Ibyishimo byandenga. Uzi ukuntu nakwishima? Nyine nuko atari byo. Ubwo Nyine se bibaye ari byo, we Mana nyagasani, Mana yonyine niyo ibizi. Bibaye ari byo? Mva, ibyishimo byandenga no kwifata, mva, sinzi. Imana yonyine, mva, niyo ibizi. Imana niyo ibizi. Yeah. Ese nga gutya nyine ndagira ngo noneho twinjiremo neza neza, urumva ubwiza abanyarwanda ukuri icyo wakundiye Juno, ikintu nyamukuru cyatumije ukunda Juno ni ikihe? Nyine bwira abanyarwanda neza, ubabwire, kandi nawe wumva utuje, uhagarare hamwe, umubwire ati, uvuge ati: "Ngiye icyatumije nkunda Juno ni iki?" Njyewe ikintu cyatumye nkunda Juno, uburyo aririmba. Ubwo rero ntabwo umukunda niba waramukunze nyine, ubwo umukunda nk'umuhanzi, ntabwo umukunda nka chéri wawe? Mm-mm. Ikintu cyatumye nyine mukunda cyane cyane, ukuntu aririmba, uburyo nyine aba ameze, uburyo akora ibintu byiwe yiturije. Nicyo cyatumye mukunda cyane. Juno? Juno Kizigenza. Nicyo cyatumije? Nicyo cyatumye mukunda cyane, uburyo mba mbona batuje, uburyo akoramo ibintu bye mbese. Nicyo cyatumye mukunda cyane. Mu bandi bahanzi bose baririmba hano mu Rwanda, mu bahanzi bose wabonye hano mu Rwanda, weho wumvishije ukunze Juno? Juno niwe nkunda cyane cyane. Ni ukuvuga ngo utabonye Juno nta kindi kintu wakumva? Yesu we, ntamubonye. Haje undi muhungu se ari kugutereta, ntabwo wabyemera? Ari Juno ariko? Oya, atari Juno. Yesu we, atari Juno ntabwo byakunda. Atari Juno ntabwo nakwemera ko dukundana. Atari Juno? Si kwaba ari ukwiyemera, siko naba ndi kwiyemera ngo ndi mwiza cyangwa ndi mubi. Naba ndi mwiza, naba ndi mubi, nta kintu bimwe. Icyo mpfa ni uko mpura na Juno Kizigenza. Icyo upfa ni uko? Nshaka guhura na Juno Kizigenza. Aho ngaho. Ni danger gusa yabikoze twaje. Iyo ni indirimbo. Yes, murumva igitekerezo cy'uyu mwana w'umukobwa. We icyifuzo cye ni uko mwamufasha kumushakira Juno, akamubwira ikiri ku mutima, kugira ngo wenda ahari nawe abashe kuba yakumva anezerewe mu mutima we, kugira abashe kumva yagize. Bikari wakabi. Reka nongere ngo usuhuze mu bice byose uherereyemo, muri Afurika ndetse no hanze y'igihugu, nambwira ngo ndabashuhuje cyane. Uyu munsi noneho twakiriye umukobwa, mureke atangire atwibwire, anatubwira n'ikimuzanye. Turakwakiriye. Yego, banyita Gihozo Sandrine. Icy'ingenzi rero ni uko hari umuhanzi nshaka bita Juno Kizigenza, ndamukunda cyane cyane. Ukunda Juno Kizigenza? Nkunda Juno Kizigenza. Umukundira iki rero? Nkunda uburyo aririmbamo, uburyo akoramo ibintu bye, uburyo abikoramo atuje. Nicyo kintu gituma nyine mukunda cyane, ku buryo niyo mutekereje mba numva nenda gusara. Rero niyo mpamvu nafashe umwanya ngo nze mvuge ukuntu mukunda. Ukunda Juno Kizigenza none? Nkunda Juno Turagiye. Kizigenza. Umukunda ngiki? Umukunda nk'umufana se, umukunda nk'umuntu w'umukunzi we, uzabe umukunda mbese wifuza kuzabana nawe, cyangwa ni ibiraho ngibyo abafana? Oya, njye ndamukunda bya nyabyo, apana biriya by'abafana. Uramukunda bya nyabyo, apana iby'abafana. Uramukunda nyine. Ni iki cyo wabonye kuri Juno cyatumije uvuga ngo ndashaka yuko ambera umugabo? Ikintu namubonyeho ubundi ibintu namubonye ni byinshi, bitewe n'ukuntu mukunda, ugiye kuvuga ntarondora. Ese Juno aho ushatse kuba kadafite umukunzira? Wenda niyo yaba amufite, ariko igihe sinbyitayeho, nshaka Weho ko ntabwo duhura. ubyitayeho. Njye nshaka ko duhura byonyine, nkamubwira ukuntu uburyo mukundamo. Urumva ushaka ko muhura ukamubwira uburyo mukunda cyane. Uramutse uhuye na Juno, ni ikihe kintu uba wifuza kuba wamusaba? Ikintu namusaba rero ni uko njyewe byonyine niyo twahura, wenda nkamubwira uburyo mukunda, tukaganira. Uba wumva yuko Juno Kizigenza aramutse aguhaye umwanya mugahura, ukamubwira ikiri ku mutima wawe, igitekerezo wamubwira se ngo ndagukunda nk'umufana, ese uramukunda nk'umuntu ushaka ko azakubera umugabo, cyangwa? Wapi, nta byomfana, njye mukunda bya nyabyo. Joyeuse uramuzi? Ya, Joyeuse ndamuzi. None nawe kakunda Juno. Muzamukunda muri bangahe? Joyeuse sinzi, ushobora kuba amukunda bya nyabyo, ariko uko Joyeuse amukunda, njye ndamurenze. Weho urenze Joyeuse? Ya. Uramurenze se bya nyabyo, biri sérieux? Biri sérieux. Urenze uko Joyeuse akunda Juno. Ndagira ngo wisabire Juno, ngaho gira icyo usaba Juno. Weho ngaho gira icyo usaba Juno, wenda hari icyo wifuza Juno, urumva. Nyine wowe wamubwira ngiki muramutse muhuye? Njye ndamutse mpuye na Juno, basi niyo yama umwanya nkamubwira ikiri ku mutima wanjye, nabyo byanshimisha. Uhuye na Juno? Nkamubwira ikindi ku mutima. Ese Juno nga gutya, weho uravuze ngo uramukunda cyane, sibyo? None gutya akubwira ati: "Njye nifitiye umukunzi," byagenda ute? Niyo yabimbwira, ariko namaze kumubwira ko mukunda. Ntabwo wamureka se? Ntabwo namureka akagenda ngo bakundane n'undi, ariko ntabimubwiye nabyo naba nduhutse, ariko nanone ntabwo nakumva ameze neza. Utabimubwiye ntabwo waba uruhutse? Yeah. Ubwo ni ngombwa ngo ubwire Juno yuko umukunda? Mukunda cyane cyane, kandi nkamusaba yuko yampa umwanya, basi nkamubwira ikindi ku mutima. Oya, urumva yuko Juno basi niyo yaguhereza umwanya ukamubwira ikiri ku mutima wawe? Yeah. Ese nga gutya wenda hari abantu, hari abantu benshi bavuga ati ngo aba bakobwa ngo baza ku mbuga bari kuvuga ngo bakunda bano bahanzi, ngo ni imitwe baba bashaka ngo kwizamukira, ngo bakibera abasitari. Nawe aho ngaho ntabwo ari byo byaba bikuzanye? Sha, ibyo ngibyo baba bari, hari ababa bari kubeshya, hari n'abataba bari kubeshya. Ariko ibyo ngibyo byo kwamamara, njyewe niyo natakamamara, icyo nifuza ni uguhura na Juno. Nicyo wifuza? Nicyo nifuza. Icyo wifuza wowe ni uko wakwibonera Juno? Mm. Kandi urumva umukeneye? Cyane. Ndagira rero ufate akanya ng'iminota 2, ugire icyo usaba Juno. Mbese weho imagine ngaho uri kumureba hano, ugira icyo umusaba. Nimagine nkaho Uri kumureba, weho wigirira icyo usaba Juno. Twagiye. Dutangire. Twagiye. Ngaho gira icyo umusaba, weho gira icyo umusaba tu. Juno, ikintu ndi kugusaba ni kimwe. Njye ndifuza ko nahura nawe tukaganira, ukampa umwanya tukaganira, nkakubwira ikindi ku mutima. Ndagukunda cyane cyane birenze uko ubitekereza. Uramukunda cyane? Cyane. Ese Juno aramutse aguhaye umwanya, urumva akavuga ngo ndabyemeye, uzambera umugabo, nako umugore, ako kanya wowe Yesu wakumva we. umeze ute? Ibyishimo byandenga, uzi ukuntu nakwishima? Nyine nuko atari byo. Ubwo se Nyine bibaye ari byo, we Mana nyagasani, Mana wenyine nibizi. Bibaye ari byo? Mva, ibyishimo byandenga no kwifata, mva sinzi, Mana wenyine mva nibizi. Imana niyo ibizi. Yeah. Ese nga gutya nyine ndagira ngo noneho twinjiremo neza neza, urumva ubwiza abanyarwanda ukuri icyo wakundiye Juno, ikintu nyamukuru cyatumije ukunda Juno ni ikihe? Nyine kibwira abanyarwanda neza, ubabwire, kandi nawe wumva utuje, uhagarare hamwe, umubwire ati, uvuge ati: "Ngiye cyatumije nkunda Juno ni iki?" Njyewe ikintu cyatumye nkunda Juno, uburyo aririmba. Ubwo rero ntabwo umukunda, niba waramukunze nyine ubwo umukunda nk'umuhanzi, ntabwo umukunda nka chéri wawe. Ikintu cyatumye nyine mukunda cyane cyane, ukuntu aririmba, uburyo nyine aba ameze, uburyo akora ibintu byiwe yiturije. Nicyo cyatumye mukunda cyane. Juno? Juno Kizigenza. Nicyo cyatumije? Nicyo cyatumye mukunda cyane, uburyo mba mbona aba atuje, uburyo akoramo ibintu byiwe mbese. Nicyo cyatumye mukunda cyane. Mu bandi bahanzi bose baririmba hano mu Rwanda, mu bahanzi bose wabonye hano mu Rwanda, weho wumvishije ukunze Juno? Juno niwe nkunda cyane cyane. Ni ukuvuga ngo utabonye Juno nta kindi kintu wakumva? Yesu we, ntamubonye. Haje undi muhungu se ari kugutereta, ntabwo wabyemera? Ari Juno ariko? Oya, atari Juno. Yesu we, atari Juno ntabwo byakunda. Atari Juno ntabwo nakwemera ko dukundana. Atari Juno. Si kwaba ari ukwiyemera, siko naba ndi kwiyemera ngo ndi mwiza cyangwa ndi mubi. Naba ndi mwiza, naba ndi mubi, nta kintu bimwe. Icyo mpfa ni uko mpura na Juno Kizigenza. Icyo upfa ni uko nshaka guhura na Juno Kizigenza. Aho ngaho abantu benshi bagiye kuvuga ngo: "Ese aho ntabwo wiganye Juwayeze? Juwayeze kare waje akunda Juno, ubwo wowe ntabwo ugiye kuza wigana Juwayeze?" Joyeuse, reka reka. Njyewe sinakigirana na Joyeuse, kuko Joyeuse ni nkaho yaje nyine ari ukugira ngo ahite abone uko yamamara, ariko njyewe nkunda Juno birenze. Urebye uburyo nkunda Juno byonyine, sha, Imana yonyine niyo ibizi. Imana yonyine niyo ibizi. Niyo ibizi. Ukunda, wowe ukunda Juno? Nkunda Juno cyane. Nyine hari abantu bari bubone kino kiganiro bakavuga ngo wowe ngo wiganye Juwayeze, kuba yaraje avuga ko akunda Juno, kandi kuba yarasabye guhura na Juno bikemera. Ese abantu bagiye kuza bari kuvuga: "Se wowe ntabwo aho wiganye Juwayeze?" Reka reka. Nyine ndagira ngo usobanure, njye ndagira ngo usobanure abantu. Nk'abantu rero, reka mbasobanurire. Mwebwe ibi ndi kuvuga mushobora kugira ngo ndi kwigana Joyeuse. Njye ntabwo ndi kwigana Joyeuse, ahubwo njyewe ndi gushaka kubwira ibyiyumviro mfitiye Juno, kubivuga ubundi mbese. Ngiye kwigana Joyeuse se umuntu nabivuga gute? Joyeuse, reka reka, njye sindi kumwigana. Ntibyanashoboka yuko mwigana. Njyewe ikintu nshaka kubwira Juno ni uko mukunda cyane cyane, birenze uko abitekereza. Ni uko ukunda Juno cyane cyane. Icyo nifuza kandi ni uko twazahura. Ese nga gutya, ubwo uramutse uhe na Juno koko, wamubwira ati: "Juno, ndashaka ko umbera umugabo"? Tubwize ukuri, wabimubwira? Ni uko kubimubwira gusa, ni uko nyine ubu ngubu atari we turi kumwe. Nabimubwira, mva no kubimubwira, nzabimubwira mfukamye hasi kugira ngo anabyemere neza. Nzabimubwira mfukamye hasi, mubwire ati: "Juno, ndagukunda cyane cyane birenze uko bitekereza." Kandi abyumve. Erega Juno nawe ntabwo ari umwana mubi, sibyo? Juno ntabwo ari ukuvuga ngo ni umwana mubi, ahubwo Juno ni umuntu nawe wumva ibitekerezo by'Abanyarwanda, kandi ni umuntu nawe wumva yuko ashobora gushyigikira ku muntu, kuko ubu burya umuntu niba akubwiye ngo aragukunda, ntabwo aba ari uko akwanze nyine, ni uko aba agukunda. Ahubwo uba ugomba kumenya ni ukubera iki abimbwiye kankunda, siko bimeze? Ese Juno, nga gutya ugiyeyo ugasanga wenda ahari afite nk'umugore mu rugo, wabigenza ute? Tugasanga? Ugasanga afite nk'umugore mu rugo. Babana se? Sha, nsanze ari kumwe n'umugore babana, sha. Wabikora ute? Wakora iki se kiye nyine? Umva nyine, ni kwa kundi nyine ubabara bikakurenga, kumva ukenda gusara no gusara, ahubwo nasara. Usanze afite umugore mu rugo, wasara? Byihorere. No Wowe wakumva usaza kubera se afite umugore? Cyane. Oya nyine, rega none se nyine ko aribwo ugiye kumubwira ko umukunda, usanze yarizaniye undi mugore, ubwo wavuga ngo kubera iki ngo wasanye undi mugore? Cyangwa nawe watuza ukagira? Oya. Ntabwo nasara nyine ngo mvuge ngo Juno ngo ibiki. No, ntabwo nabivuga. Ese wenda hari nga gutya, wenda Juno ugasanga arakubwiye ngo: "Rero wa mukobwa we, njyewe nanjye nagukunze, sibyo? Ariko ndashaka byibura kumbwira ikintu, sibyo, nshobora kugukorera ntuzongere kuvuga ko unkunda." Wabikora? Wakwemera akaguha icyo kintu ukareka kuvuga ko umukunda? Yambaye, ntabwo. Ntabwo wakwemera akagukorera ikintu runaka ushaka, ariko ntuvuge ko umukunda? Wapi. Wowe icyo ushaka ni ukumubwiza ukuri? Ni ukumubwiza ukuri, nkamubwira ikindi ku mutima. Apana biriya byo kuza bavuga ngo agukunda ari kukubeshya, ari kugira ngo yamamare. Njye ntabwo ari byo bingenza. None nawe ko ariko bagiye kuvuga? Njye ntabwo ari byo bingenza rero. Wowe ibikugenza ni uko umukunda. Ni. Ni ukugira ngo mubwire yuko mukunda cyane. Kandi biri sérieux. Hari abantu rero tuba ahangaha muri iyi mihanda, ugasanga abantu baravuze ati: "Rero uyu mukobwa kuba aje gukunda uriya musore, hari icyo amushakaho." Njye nta kindi kintu mushakaho pe. Nta kindi kintu mushakaho. Nta kindi kintu umushakaho. Wowe icyo ushaka ni ukumubwira yuko mukunda. Umukunda. Kandi uzabibona, uzabigeraho. Nzabigeraho. Nkora nawe kandi kubera Imana. Kubera Imana. Kandi urasenga? Cyane. Ubwo usengera mu bake? Nsengera mu ADEPR. Cyangwa nawe Imana yaramukweretse? Hari abantu bajya baza bakavuga ngo Imana yamuberetse, nawe ntabwo ariko bimeze? Wasanga ariko bimeze, ariko njyewe njye ndasenga cyane. Ndashaka Nubwo byibura nje uzi kubivuga. Hari indirimbo ya Juno uzi? Indirimbo ya Juno? Ya, ndayizi. Ni ngiyihe? Indirimbo ziwe nzi ko ari nyinshi ra. Iyi nyine, tubwiremo nk'indirimbo uzi yatumye wumva uwo mukunze nyine. Indirimbo yatumye numva ko mukunze cyane, ya ndirimbo ivuga ngo mva ko i Nyanza bogeza. Iriya ya ndirimbo ni nayo yatumye noneho mukunda kurushaho birenze uko namukundaga. Niyo yatumye wumva umukunze? Yeah. Noneho ndagira ngo, sibyo, ndagira ngo wowe mu gihe tukiri aho ngaho, urumva? Njyewe ikintu namubwira, njye ndifuza guhura nawe nkamubwira ikindi ku mutima. Juno, ndagukunda, ndagukunda birenze uko ubitekereza. Impamvu njye nyine nemeye kuza kuri kamera, nagira ngo nkore kino kiganiro nyikugezeho, nkubwire ukuntu nkukunda, utagira ngo ni bimwe by'amaprank. Ndagukunda, ndagukunda cyane birenze uko ubitekereza. Uramukunda cyane? Ndamukunda cyane. Ubwo urabimubwiye, ubwo nawe araza kubyumva. Ese ubwo nakubaza ngo mumukundeye iki, we abikubajije, ni ikihe kintu uri bwumve uri bumubwire ko umukunda? Ndi bwumve ko mukunda? Nakubaza ngo: "Mbese wankundiye iki?" Wowe urasobanura gute? Kandi ubimubwiye upfukamye, nawe abyumve. Wowe uramubwira ngo ni ukubera iki wamukunze? Impamvu njye namukunze? Nakubaza. Ntambaza ngo impamvu wankunze, impamvu njye uramubwira ngo iki? nagukunze ni ukuntu nyine mba nyine, ikintu namukundiye mbese ni ukuntu nyine mba mbona nyine akora ibintu byiwe atujije, uburyo abikoramo afite confidence. Icyo kintu nicyo cyatumye nyine mpita mukunda kurushaho. Urumva aka kanya uramutse uhuye nawe, ni ikihe kintu ugiye kumusaba? Twagiye noneho, imagine ko hano Juno ari ahangaha, ugira icyo umwisabira. Njye Juno, ikintu nagusaba ni uko wampa umwanya nkakubwira ikindi ku mutima, kandi nkubifate nkubwije ukuri cyane, ntabwo ari iby'amaprank. Njyewe amagambo ndi kuvuga, nitunahura nzayasubiramo uko ndi kuyavuga. Njye ndagukunda, ndagukunda cyane. Uramukunda cyane? Ndamukunda cyane. Kandi bya nyabyo, biri sérieux? Bya nyabyo. None se ubwo wenda hari abantu bagiye kukureba, ngaho ugira icyo usaba Abanyarwanda bari bugufashe kugushakira Juno. Bashobora kuvuga ati ngo uyu mukobwa bite? Wowe gira icyo usaba Abanyarwanda barakubona, baragufasha kugushakira Juno. Njyewe ikintu ntagira bagira ngo mbisabire ni uko bamfasha gushaka Juno, nkamubwira ikindi ku mutima. Niyo yampa umwanya muto nkamubwira ikindi ku mutima, wenda agahita yongera agahita agenda, ariko namubwiye ikindi ku mutima akagenda abizi ko nabimubwiye. Urabizi ko nyine wabimubwiye. Nanjye wenda nkanaruhuka. Nawe ukanaruhuka. Hari abantu benshi bagenda bavuga ngo aba bakobwa ngo aba gutya, ngo ubwo ngaje gutwika, ngo ibiki. Weho wababwiye yuko atari ugutwika, ko ari ibya nyabyo. Ni Ni ikihe ibya kintu nyabyo. Ni ikihe kintu kigaragaza ko ari ibya nyabyo, ko biri sérieux? Ikintu kigaragaza ko ari ibya nyabyo, njye nemeye gupfukama imbere ya kamera kugira ngo ubone ko ari ibya nyabyo. Kandi nitunahura nzakwereka ko ari ibya nyabyo, noneho atari ibyo kuri kamera. Kugira ngo Juno abone ko umukunda bya nyabyo, uzabigenza ute? Nzabigenza ute? Kugira Juno abone ko umukunda bya nyabyo, wowe uzabigenza ute? Ikizabona ko ikizamwemeza ko ari ibya nyabyo ni uko nzabimubwira, kandi azaba ari no kubibona ko nyine nari kumubeshya, nkabimubwira nyine mbikuye ku mutima. Ubikuye ku mutima. Uzamubwira ko umukunda? Cyane. Kandi ubimubwira ubikuye ku mutima, nawe ari kubibona? Mm? Nzabimubwira. Wanze kuturirimbira akaririmbo ka Juno. Kubera iki wanze ko katuririmbira? Ngaho turirimbira akaririmbo, ubundi tudusoza. Baririmbira akaririmbo ka Juno? Eh, kamwe nyine karirimba, nawe ukavuga ati icyo abikora n'uyu nguyu, ngewe uwo nzabana nawe ibihe byose n'uyu. Indirimbo ziwe zose. Fata mikoro neza. Indirimbo ziwe zose nkunda ni nyinshi. Nyine. Ariko Ukura. reka mpitemo imwe. Fata mikoro neza. Ntugira. Yaje, yaraje, ni mushone, yaje, twaje, ni danger gusa yabikoze, twaje, yaraje, yaraje, ni mushone, yaje, twaje, ni danger gusa yabikoze, twaje. Iyo ni indirimbo. Yes, murumva igitekerezo cy'uyu mwana w'umukobwa. We icyifuzo cye ni uko mwamufasha kumushakira Juno, akamubwira ikiri ku mutima, kugira ngo wenda ahari nawe abashe kuba yakumva anezerewe mu mutima we, kugira abashe kumva yagize. Ndagira ngo rero ubibona cyangwa se ubona kino kiganiro, ni uko agomba kugitaginga kikagera kuri Juno, noneho nawe akumva yuko hari umuntu umukunda, hari umuntu ushaka kuba yahura nawe kugira ngo agire. Yes, ndabakunda rero. Uyu yabikayeri kavamo nka kimwe kinege mwana wa mama, babwira ngo kora subscribe kandi wowe turayikora kugira ngo tujyane gatanu kuri gatanu. Ciao ciao.